Yesi nahageze rero murazi iyo mwambonye mujye mumenya ko ibintu ari hatari cyane cyane narababwiye ni mini ya susi moja hatari sana. Yes nahageze rero mbabwire nti breaking news murashaka kuyumva breaking news mko tayari aha muti ni iyihe rero breaking news muri APR tayari umutaramu yamaze kumwaga icyo bita wino umutaramu yamaze gusinya umutaramu tayari sign amepiga sign katika timu ya APR huyo ni mchezaji gani nuwe mukinyi tayari mbabwira breaking news nuko umutaramu bita Pichu yamaze kugira gute yamaze gusinyira APR FC murabuzi rero Pichu yarari muri APR abapampe baramwirukana kwa mbari bashaka gushyiramo abakinyi babo abo baguze baramwirukana maskini ya Mungu birukana umukinyi umutaramu umuhanga cyane nka Pichu bamuhaririza leta kabisa barambwira ati genda uje kwishakira ikipe uyu mutaramu rero ubuyobozi bwa APR bwamurebye neza bumureba ijisho ryiza buravuga ati ngwino we nta kibazo ufite kuko Pichu ni umuhanga ndamuzi Pichu rero icyo nababwira nuko ubu ngubu ndimo nkora iyi video tayari yarari hehe yarari yaragiye kubonana n'ubuyobozi kugira ngo asinye amasezerano nta kindi ni ugusinya amasezerano agaruka mu ikipe ya APR kubafana rero mwakundaga Pichu kubafana muzi ubushobozi bwa Pichu kubafana mwavugaga muti turacyafite ikibazo birumvikana ko Pichu agomba kugaruka mu ikipe nawe agatangira gutanga umutahe we kandi ndabizi ko ku mutahe wa Pichu hari ibintu byinshi bizahinduka ya narabibabwiye mbabwira uburyo uyu musore yishwe urubozo mbabwira uburyo uyu mukinyi Pichu yishwe nabi yishwe urubozo akajya yicazwa nta biramupango bakamukura mu ikipe ibanza ndetse murabyibuka bajya muri Sekafa murabyibuka ko bamusize uyu mukinyi yaragiye arahurika umukinyi baramwanga kandi ntacyo bamwangira Pichu baragenda bamushyira pembeni kandi nta kintu bamuziza mana yo mwijuru ariko reka nkubwiza ukuri n'ubu hari igihe ndyama nkumva ndishimye cyane bari abantu ikipe bari barayirangije bari abantu baje bavuga ngo nabafana ngo nabakunzi ariko nge nari babwiye narababwiye nti burya urushanye na umwana imbabaza abashaka kumurya ndababwira nti rugute umuntu yabavuye muri Kiyovu ari umuyovu furu mukoko akaza ngaje gukunda APR namwe mujye mushyira mu nyura bwenge yanyu mushyire namwe mubitekereze mwumve nibi byo bintu koko bishobora kugira gute mwumve ibyo bintu niba byashoboka umuntu avuye muri Kiyovu ngaje gukunda APR ngo n'urukundo umuntu avuye muri Reyo ngo n'umujyanama mukuru ngaje kujya inama undaraje yaramaze imyaka gateke na gateke atagaragara mu ikipe ngo nuko ngo yagiye ngo kuri gahunda ngo yo gukinisha abanyarwanda gusa ngo nta munyamahanga abonye abanyamahanga ngo batangiye kuzaraza kuko bazi isoko ririmo kuko bazi njya irimo abantu baragiye ikipe barayicucura baba bagwiza tunga abantu babona ipesa biliyoni n'ibindi ubuyobozi bwazanye kugira ngo bagure abakinnyi baragenda ifaranga baryicakazamo si ukuri ryaye bakajya bicara bakaryama bagatekereza ukajya kubona ukabona mu gitondo burije indege abanyamakuru barenga barindwi ukabona burije abandi bo ku ruhande abapampe bagiye uko bangana wajya kumva reka mbyihorere ibyo nene navuze ni umunsi bancokoje nibwo nzabirimbura nkabishyira hasi ariko reka mbyihorere ariko timu iri nyanyaswa vibaya sana timu ilifanywa mambo mabaya mno timu haikuwa na uongozi kamili timu ilipata kuhangaika kwa hali ya juu timu ilihangaika kweli ni hatari ndanabyumva nkumva nibitotsi birantwaye numva nanasinzira my friend simbyumvisha sinumva ukuntu abantu bashobora kuza bakavuga ngo bakunda ikipe sinumva ukuntu abantu bifuriza ikipe bashaka itsinda
ndetse ngo bari bafite target ngo yo kujyana ikipe bakayigeza mu matsinda ariko ikipe bakayikorera ibintu bingana gutya ay ikipe bayizanira abakinnyi baraho ikipe baragenda barayicucura abakinnyi baguze dutegerezamo n'umukinnyi waba mwiza bose turaheba usanga ari abakinnyi bari western abakinnyi batagize icyo barusha abandi turumirwa nyine nta kundi ni impamvu rona rimbigarutseho niki ibyo bintu narabivuze cyane narabibabwiye harimo abakinnyi bagiye kubera iki baricaye barareba babona nta kintu bazarya muri abo bakinnyi bareba uburyo bazarya umborenga amafaranga bakabona bitari hafi baravuga bati umborenga tuzamuherahe kandi ibyo byose umborenga amafaranga azaduca ibyo byose ni menshi kandi turashaka kuyaryaho nibari kuza ngo babwire umborenga bati rero umborenga reka tuguhe ibihumbi 60 by'amadolari turyemo 20 ufate 30 ntihari no kubyemera yemwe niyo bamubwira bati reka tuguhe 60 duhemo ni 10 umborenga ntihari kubyemera kuko ni umukinnyi uri professional kandi umborenga yizera kugurukwe kandi natwe turemeranye ko kugeza n'ubu mu Rwanda yemwe no muri equipe nationale ku mwanya w'umborenga nta muntu umurusha n'ubu nabisubiramo suko yakini ya peri yanayivuyemo pe yagiye muri mukeba ariko navuga ko umborenga ari umukinnyi pe uwo bahita bamwirukana baramubwira bati genda nari yabwiye kuri Christian bakandira harababwira ati barababeshye ntago ndu umukinnyi wo kurya iminja uwo na waragenda bamureka rewa barabareka ubanze wumve icyo kintu banza wumve kurekura abakinnyi nkabo nurangiza uvuge ngo urasha ngurifuriza ibyiza ikipe yawe nurangiza uvuge ngo ufana ikipe nurangiza uvuge ngo ukunda ikipe reka tujye tuvugisha ukuri natwe ariko turebe njye n'ubu hari igihe nicara nkibaza mission nkibaza misiyo aba bantu bari bafite nkibaza misiyo yari yabazanye muri ape nkumva amacozi amarira nkumva arazenguruka mu maso birukana abakinnyi abandi b'abanyarwanda babashyira ku gatebe birukana bitwa ba Prince Buregeya baragenda babakura mu ikipe abana b'ikipe bakuriye mu ikipe n'ubu ndahamya yuko Prince ari umukinnyi rwose yagaragaje urwego rwe sinzi ukumbwira ngo Prince ngo yarapromote ngo urwego rwo rw'umupira ngo rwaragiye ntago ari kubinyumvisha ngo mbyemere never arazi icyo bamuhoye ngo nuko yasengaga ngo agasengera abantu ndetse bakamushinja ngo arafite icyumba cy'amasengesho ndetse bagatekereza ko ibintu bigendanye ni dawa n'ibiki uyu mwana atazabikoresha kuko ntiyabyemeraga baravuga ati turamuhiraye uyu rero niwe ahubwo uzaba mubi cyane niba atemera idawa ubwo jya pembere mugende mwumva namwe ibyo bintu byagiye biba nuko uvuga ngo uyu hari ibyo atemera cyenda pembere uyu hari ibyo yemera urabanzamo nago ujya mu kibuga abo bose babanje kubikiza bashyira ku ruhande barajyana nawe ubanze wumve ibyo byose naba niyo babikora ariko bakavuga bati umborenga yagiye ariko ku mwanya we twazanywe Christian yagiye ariko do Claude na n'uyu barimo barahatanira umwanya uzarushundi n'uzakina uyu mwanya ariko mwegeze mubona hari uwo bazana reka da niyo mpamvu rero nicara nkibaza nkatekereza ngavuga impamvu ariko njyewe nuko uwongozi wa hari ya juu uwongozi wetu uriyo juu mudufashe ibi bintu nimuzabirekere gutya mutubabarire umuntu wese muzaperereza mukabona yagize uruhare muri ibi byo gutuma ikipe izorota ubu ni nkaho twahereye hasi ariko ndashimira ubuyobozi ko bwatabaye hakiri kare kuko iyo budatabara hakiri kare bakavuga ngo reka tube turetse turebe mwoka byarama twari gushiduka ahubwo turi no mu ba gatanu gatandatu ariko ndashimira abayobozi bacu bakuru ko bafashe ya mbere kugira ngo baze batabare kugira ngo batabare Imana ishimwe rwose niyo mpamvu rero nababwiraga na Picu nawe yagendeye muri ako kavuyo kuko baravugaga bataba bakinnyi twaguze aba bakinnyi b'abanyamahanga twariyemo injyawuro aba bakinnyi reka tubashakira iki tubashakira aho bazakina reka tubashakira imyanya ku ngufu niyo mpamvu rero bagiye bahimbira abantu bamwe na bamwe ugasanga bafashe umukinnyi nk'uyu nka Picu baramuhimbiye baramujyanye babaje kumuca morale cyo ni cyambe ariko twese tuzi urwego rwa Picu umuntu akinira ikipe y'igihugu my friend
buryo umukinnyi uzabona hamagarwa muri ekipe nationale umukinnyi muzabona hamagarwa mu ikipe y'igihugu uwo mukinnyi ntagaba yoroshye twese twaramubonye muri bukapicu wa Kiyovu ipica kiza no muri apere y'umukinnyi ukomeye muramuzi ariko aba barahageze bamuca intege batangira kujya amatwi y'abatoza n'iki byose bagakoresha abatoza babo imwe na rimwe bakaza bagakasa bakagira gute uwitwa picu kugeza naho bamusize murabyibuka bagiye Dar es Salaam bajya gukina na Azam umutoza agezeyo araheba abo ashaka picu aramubura bagarutse amusaba imbabazi aramubwira ati rwose ntagarenge ati ngene nagushyize ku rutonde mu bakinnyi nifuzaga kujyana atari ko nagezeyo sinakubona ati naratuguwe ndumirwa ntabwo nakubonye umva aho umutoza agera kuri iki kuri ako kageni ko kuvuga gutyo byaragahinda uyu picu yahuye n'ingorane ariko navuga inti picu ituza ushyira umutima hamwe ushyira umutima ku kazi ubuyobozi bukugaruye n'ubuyobozi bwiza ubuyobozi bukugaruye n'ubuyobozi bugushyigikiye ngwino ushyire hamwe n'abagenzi bawe mukina umupira mwigaragaze mutangere zirita hanyuma kandi uharanire kuzongererwa amasezerano abakinnyi mujye mugira ubwenge nujya mu kibuga tanga akazi ku buryo umutoza niyanga no kugukinisha kudahuta ikakanya ukazi yo gusa guhaye mu kibuga mwereka itandukaniro ahasigaye amasezerano azizana ku meza wowe nta nubwo uzirirwa uvuga cyangwa manager wawe ngo aravuga oya manager w'uyu mutara muri bamwita Arnaud navuga inti we n'umukinnyi we aha tuvugira mu kanya gatoya baraza kuba bahuye n'umuyobozi wa APR hanyuma umutara masinye yongere agaruke mu bandi yongere agaruke mu ikipe ye yongere agaruke muri APR yongere aze gutanga iki yongere aze gutanga iki imbaraga navuga nti picu numwe mu bakinnyi bazi champion y'u Rwanda bazi ngo niduhura ni ikipe turabyitwaramo gute nditwara gute ngira ngo muramuzi nge ndamwemera ku giti cyanjye ndamwemera pe ijana ku ijana muramwibuka we na Bedi muri Kiyovu abakinnyi baraburiye kwe ariko picu cyane cyane iyo yabaga agenda ni imashini azi umupira ku rwego rwo hejuru ariko abataramu bari bamwirukanye my friend aho utinyira bari bamushyize ku ruhande batigenda so picu rero agarutse muri aperi aje gutanga umutahe aje kugira gute aje kwigaragaza abafana muze kumwakira neza mumwakire neza kabisa n'umwana ugarutse iwabo uwo ni picu karibuni sana nanjye ndakwakiriye nkanjye Bruno Taifa mpenzi wa APR APR tupa ndani ndakwakiriye neza cyane ikindi nagira ngo ntange cyangwa nshyire umucyo ku bantu bamaze iminsi bavuga uburwayi bwa uwo bita Dauda Yusuf cyangwa se Yusuf ko bamwita kose uyu mutarama amaze igihe adakina arwaye hari abantu bumvishije batangiye kuvuga byinshi ngo za mu myitozo ngo ibiki ukumva ngo bisa naho bigaragaza ko wenda hari abantu urabizi abakinnyi bacu bizera ibyo ngibyo cyangwa se abafana ugasanga abantu umupira w'amaguru bizera ibyo bintu by'idawa bavuga yuko hashobora kuba hari abantu bamushyiriyemo n'iki byose ariko nk'uko nabibabwiye ko njyewe ndi jasusi nakoresheje icyo bita ritumia darubini kari aho umuntu umwe hariya mu bitaro by'i Kanombe aho uyu mukinnyi yagiye kwivuza agezeyo umutaramu yambwiye uburwayi arwaye numva abakinnyi bacu murababeshyera ntihagire ubeshyera abakinnyi bacu bari abantu b'abanyarwanda ntihagire ubabeshyera ngo urabona ngo umwanya kinaho ngo hari uwaba waramugiriyeyo mu izina rya Yesu ntihagire uwo babreminga ntihagire uwo bagira gute mutaramu rero naramubwiye ntiwambwiye ugonjwa ni ugonjwa gani ya yambwiye ugonjwa nanjye ndavuga uriya ugonjwa ni mubi ni hatari nazamuye icyo bita za drone zikapa juu hari drone ngo zigenda zikajya hejuru mu gicu zikaburirayo drone zanjye nanjye zariyo zirikuwa mbari sana uko mbari angani mbari sana juu ya mawingu zilikuwa hata azionekani ariko drone ziza kumbwira
Drone imwe rero ifite ubushobozi bwo kutabonwa na radari. Drone iteye ubwoba. Iyo nta radari igireba reka da ifite ikoranabuhanga iteye ubwoba. Iyo drone rero niyo yambwiye ati kacini icara mbanze nkubwire. Uyu mukinnyi bibeshya ngo yararozwe. Uyu mukinnyi bibeshya ngo bamugiriye yo ngo urabona ngo ari kongo hari umuntu bashobora kuba bakina ku mwanya umwe ngashobore kuba ngariyo bamugiriye yo ngakamukubita icyo biti dawa ngakamufunga ngakagira gute ntimuzabeshyere bari abana never. Drone rero yanjye nabibabwiye radari ntiyibona. Ifite ikoranabuhanga ntago ibonwa na za radari zose. Niyo cyaba ari icyogajuru kimeze gute. Yarambwiye rero iyo drone yanjye. Yambwiye tumutaramo. Yakoresheje igisasu cyambukiranye imipaka. Cyambukiranye imipaka noneho kiragenda. Urumva cyavaga mu gihugu kimwe kijya mu kijya handi kikava mu gihugu kimwe kijya handi kikava mu gihugu kimwe kijya handi. Noneho haraho cyageze rero babona icyo gisasu ni karahabutaka kibagi bakirasaho ikindi nyine kiba gifashwe na virusi. Ubwo ni ukuvuga ngo rero igisasu nyine cyambukiranye imipaka nicyo cyagize iki cyahuye n'ibibazo nyine kirarwara ariko ubu nyine hari icyo bita nyine urumva ni ukuzavura neza nyine ukavura kikongera nyine kikajya ku murongo nta kundi. Ngo namwe nyine murabyumva banyiri ukumva murumva. Ariko navuga nti iyo intercontinental ballistic missile ishobore kuba yarayikoresheje nabi. Yayikoresha nabi rero ikabona damage. Ubwo rero aracyabona matibabu nyine kugira ngo ubutaha ajya yirasa neza noneho iri muri cover igende neza cyane iri muri covering fire. Urumva rero nuko bihagaze ntimubeshyere abana b'abanyarwanda ntimubabeshyere iki. Ubwo murumva nyine banyiri ukumva murumva namwe ayo marenga murayumva uko bihagaze ariko murumva ko ariko nguko iryo kombora ryambukiranye imipaka ryahuye n'ikibazo nyine yari rirashyarira genda rigwa nabi rifatwa na virusi kandi iyo virus iraryana irababaza. Mu minsi mike rero umutaramu muraza kuba mumubona agaruka mu kibuga cyane rwose araza kuba hari mwe kuvuga rero ngo baramuroze ngo ibiki numvije arabataramu nayo numvije bavuga ngo zinzi ngo imyenda ngo yambaye igezi ya peringa arashyuha ngo dogre celsius ngo niba ari dogre ngo dogre celsius imizi ntuza neza ubushyuhe busanzwe bwinuza we sinzi ngo arashyuha akagera kuri 40 na kangahe ni hatari nta muntu wamuroze ntaki mu izina rya Yesu muri APR ibyo ntitubyemera twebwe twemera ko umupira w'amaguru ari umuntu ashyira imbere kandi akagera kuri byinshi. So murakoze rero murabyumva neza muze kwakira umutaramu picu karibuni sana katika timu ya IPR. Mukore subscribe mukoreho mujye mufyundaho hanyuma mukore like mukore na share n'umuhungu wanyu Kalisa Bruno Taifa imiri puko mujye muyitega murakoze cyane rero.